Nzi kubera icyo wanzanye hano? Kubera iki nakuzanye hano? Nyine njye nari ntegereje umushoferi wanjye azadutware tujye kwiyoza. Okay, nari nabyibajije, gusa nanone ahantu ni heza. Njye nkunda ahantu hari naturel. Nyine njye subize maze iminsi niga gucuranga. Yego. Ndashaka kugucurangira ngo wumve. Okay. Nta kibazo, ncurangira numve. Naho nseke, ndabizi we. Ya. Waranseka. Ntabwo nguseka, ntabwo naguseka. Watangiye. Ngewe ndebye urukundo njyewe rurandeka, shaka nkayibura, yatekera ikiniga kikandenga kuri gushaka guseka. Nabivuze ngo uri bunseke urambe. Oya, ntabwo ngusetse, nyine nuko nishimye. None hano habonye ute? Hano hantu ni heza kure. Hari akayaga. Nyine. Ana wisha mama, wowe wangomesheje kabisa. Siko nageze mu rugo nimugoroba nkasanga baryamye, maze mvuye no kubaherekeza ubu ngubu. Ni uko ngira umugabo witonda, ariko ubundi ntabwo byari koroha. Ntabwo byari koroha, nuko natomboye nkagira umugabo witonda. Nanjye ubu ngubu nyine ndabyutse tu, maze kubaherekeza nyine. Nari ntumye wa mukozi wanjye icyayi ngo anegurire ngo njye mu kazi, ni uko nduzi wagira ngo nta n'akazi, njye byaranyobeye. Turi kumwe ke keza, ngwino hano. Niko se ke, ubu ngubu uje n'urutwe gusa, siko ntarajya mu kazi, icyayi wanteguriye kiri hehe? Uri neza tu. Ubundi nta kintu nazagukorera. Yego. Subize. Urakoze. Nta yindi ndirimbo se? Urashaka indi ndirimbo? Cyangwa se mwereke ngiye ukuntu ncuranga noneho. Ah, Ngiye nabyumve, baramwereke. Njyewe burya Aho naracurangaga. Ugiye kumbeshya beshya. Njyewe buriya naracurangaga. Wagira ngo ufashe imbunda. Ni uko ubeshya nyine, ntabwo mbizi, wazanyigishije. Rwose. No gufata amanota nta nubwo mbizi. Kandi urambwira ngo N'utuntu ko urabizi. turyana, ibyo twita imirya. Nyamara ahubwo wowe uranabindusha. Ako ntiwambwira ngo ndi gucuranga ibiki, ntabwo nabimenya. Utari kuririmba? Ah, se ubundi aririmba iki? Sha mbonye uwo mpanga acurangiye. Naho babuze. Gerageza unaririmba ariko. Reka nze nkubere umuhanzi. Indirimbo yitwa Perfect urayizi? Eh. Baririmba gute? Noneho ugiye kuyiririmba nawe mucurangire. Aya ntago imwe z'umuntu, umuntu uzi gucuranga araniririmbira. Dancing in the dark. Byari bije ariko witanseka. Sanaga. Utanseka sha. None se ubu undi w'umushoferi wanjye atinze? Mwese turabigenza dute? Turaguma hano? Numva hatangiye gushyuha kubera kano kazuba. Undi usaba kwigira mu rugo. Mabujanye, ntabwo nari nzi ko uri bujye mu kazi, bitewe n'uko waraye utashye utinze, bigatuma natwe turyama dutinze tugutegereje. Byatumye rero ndyamye, niyo mpamvu ntagitetse. Ntabwo nari nzi ko uri bujye mu kazi. None se ubu ke, ni wowe upanga gahunda z'uru rugo? Ni wowe ugomba kumenya ko ndajya mu kazi cyangwa ntarajya mu kazi? Wajya umenya icyakuzanye muri uru rugo. Mwese mabujanye, ni wowe wabitereye mwese gutaha ririya joro. Kandi narakubwiye ngo akazi ntabwo gashoboye, urampakanya. Mba nkubwira ngo ntabwo gahunda z'uru rugo ntabwo ari wowe uzizi. Ugomba gukora icyakuzanye, ukamenya icyakuzanye. Ntabwo amafaranga nsoranye nsorera ubusa, urabyumva neza? Imisoni, gira vuba se nzanira icyayi hano ni wowe. Reka njye kugitera. Gira vuba vuba. Jya umenya icyakuzanye. Ni amahoro. None se kuri telefone yanjye? Okay, nariva. Ndamuguha mu kanya, ndabikora mu kanya nta kibazo. Sawa narebe. Mwese mwabuja ko nsanze isukari yashize n'amata n'amajyane. Ariko ubundi kwe ko wananiye nzakugenze gute? Ese umuntu avuga ikintu mbere y'uko kiba? Isukari yashize, amajyane yashize, ndetse n'amata nayo ntayahari, ndetse na gaze nayo yari yashize. Wabaye utumeze ute ukigera muri uru rugo? Ntabwo nabanje kukuzengurutsa aho ugomba gukamisha amata. Mu rugo iwawe? Wambwiye ko ugiye kunsohokana. Oya, n'ubundi aje yaduhamagara akatuvugisha n'ubundi tugakomeza. Mbese turagumya twicaye nubwo ndi atari kuza. Tugenda n'amaguru? Oya, ntabyo kugenda n'amaguru. Ndumva narushye. Turagenda n'iki ko umushoferi wawe ataraza? Tugenda n'iki? Ariko usibye ko atari na kure twagenda n'amaguru. Ntabwo ari kure? Ntabwo se hano. Yego. Hari tugende noneho araza dusange. Nta kibazo. Ndumva na zino rinete zambangamiye, ndi kukureba nkakubonamo umukara kandi sha urasa nka marayika ndaga. Niyo kuzuba ntabwo nazikuramo pe. Ariko akanyobwa gakorerwa mu ruganda rwanjye wakumvisha utari. Biraryoshye. Biraryoshye. Usomye ko akanjye mbese. Nta kibazo. Masha. Wakoze. Biraryoshye. Ngewe ntabwo nguha ariko. Ndabizi. Akuyobewe. Ngewe ntabwo naguha. Mpagurutse. Ncira hariya se. Tugende nta bibi. Ko baby. Akuze kuzi kutigeze unsuhuza wa. Gushose nagushuhuje. Ndahira ukuri. Seri. Ako banza ukoremo ayo manete mbere. Oh my God. Hano tujurisi kanashyire hano. Uraduta aho ngaho se ko turambitse? Ntabwo ntwibagirwa. Sinatwibagirwa. Nawe n'inoza rwarahize. Niki? N'amarinete se? Hariho izuba ariko. Ubwo si Izuba se niyo yambara. Reka nguhobere. Ntabwo uri kwiruka. Ikamuriza nyine mu rugo. Okay. Ndumva icyunzwe cyandenze. Yego. Yewe ntabwo nshyushye cyane. Yewe ndakwifubika. Kubera niba ariko ahantu mbawe aho ndaga hanze nyine harakonja. Nyine twunda kwifubika rero byangiyemo cyane. Yego aho ntiwahavuga. Mba nashyushye byatari. Amasasu yatugwaga imbere. Shushu narushye mana. Ariko sha abantu banini bananirwa nabi. Kubera nyine uruzingo rero. Ibintu bikuru uruzingo ntuze dore yo nta kuboko nabi. Ese ukuboko bivuze ko uru ruzingo siko ari abantu nge abantu babonatse byatari nyine ukabona nabwo bijene ariko nyine uri mu wayene na sawa. Meze bon. Bogari. Bogari. Nukuri. Aho uranyabiriza ugakabya. Ntabwo nkukabiriza. Umunsi wawubonye. Ntabwo urarangira se, ntabwo urarangira. Uranjyana aho n'ubundi arongeye. Ubundi turajyayo. Ariko umushoferi wanjye we yewe. Ese undi wamuhamagaye? Wamuhamagaye. Nari maze no kumuvugisha. Ambwiye ngo ari mu nzira azana aho mbaza ahantu ngo. Ariko nyine n'ubundi. Reka mpamagare wa mushoferi aza tujyane kwa Bosco. Apfu, ubu wasanga ariwe nampamagaye mfasha. Sinakubwiye njye ntabwo mba nkubeshya, niwe umpamagaye. Oya wowe ngwino tujyane kwa Bosco. Byahindutse, ngwino tujyane kwa Bosco, turi hano kuri kano gahanda k'igitaka munsi y'ahandi twari turi. Ngwino rero tutubona tugiye kuba tumanuka. Sawa. Tujye tumanuka ngaho. Okay. Ntabwo ngiye nabikweretse. Mu by'ukuri kw'Imana ibintu byose ugomba kuzajya ubivuga ari uko byarangiye. Wajya ubivuga hakiri kare. Ubizi isaha zo kujya gukamisha. Ubu ufite isoni? Ngize ukuri. Ubu ugira isoni? Ubu se isaha zo kujya gukamisha amasaha yari ataragera nari. Ntuhazi aho dukamisha. Ese ubu turisangaye. Ubu ntabwo uhazi aho dukamisha. Nyine ubu turisangaye. Ugomba kujya ubyuka hakiri kare. Uri kunyumva neza? Ntibishoboka ko ibintu bishobora gushirira rimwe. Mwese aribyo natunze njyana iwacu. Ariko uzi n'ibindi, inyama naguze zose zagiye he? Zagiye se n'abashyitsi bari hano ba bene wanyu. Ibiro bibiri byose byashiriye rimwe. Byashiriye rimwe se aribyo nari nasize mu gifu cyanjye. Zashiriye rimwe se ubwo wancuze witwaje? Ibyo si binde bagenda ibaze bene wanyu. Ndavuze ngo jya gufata ibintu byawe usohoke utahe. Waranzanye se? Gira vuba. Uwanzanye ni uri uzanzingisha. Urugo ni urwawe cyangwa ni urwanjye? Nanjye ndakubwiye ngo ntago ari wanzanye. Zaba sohoka hano, haguruka vuba.